twongeye kubasuhuza mwe mfura z'ibishoboka byose mwe mfura zidatenguha mwe mfura duhorana umunsi ku wundi. Ndabashimira cyane, nshimira n'abantu komeza kuduha comment bambwira batuzaduha ibi n'ibi, yamba nabizanye byose ya bakongera akambwira ko babibonye, bakongera bakambwira ko batsinze yuko baba bagiye mu kizamini. Byiza cyane, ugaruka agashima akaba cyose akavuga uko yabonye ibyo yari akenewe neza ku gihe, turamushimira nawe tu. Twakomeje turacyatanga bwa bumenyi. Iki ni ikibazo cya 50 tugezeho kivuga ngo ninde ufite uburenganzira bwo kukwambura uruhushya rwawe rwa burundu? Wararukoreye, wararwishyuye yawe, waratakaje umwanya wawe, urwiga ibihe n'ibihe, none ukaba wabasha kurwamburwa burundu ku buryo utazigera wongera gutwara ku butaka bw'icyo gihugu, uguhita wumva ko ari igihe wakoze ibyaha nawe urabyumva. Iki kibazo kiragira kiti ninde ufite uburenganzira bwo kwambura uruhushya rwawe rwa burundu? A, iravuga ngo ni polisi y'igihugu. B, procureri wa repubulika. C, anabe ni ibyo bisubizo by'ukuri. D, ikabihakana. Igisubizo ni B, kivuga ngo ni procureri wa repubulika. Ni igihe wagiye mu nkiko ukashinjwa ibyaha bijyanye n'amakosa bakoreye mu muhanda, bikaba ngombwa ko bakwambura uruhushya rwawe rwa burundu. Ubwo umucamanza ni we ubasha guca urubanza rwa nyuma ko akwambura uruhushya rwawe rwa burundu ngo kuko biba bimeze. Aha twagiye ku kindi kibazo kigira kiti imyaka fatizo ku bayobozi ba velomoteri. Kugira ngo uwemererwe gutwara velomoteri ujye mu nzira uyitware nta kibazo biteye, hari imyaka fatizo baba barashyizeho buriya. Iyo myaka fatizo kuri velomoteri ni 15 nk'uko tukibona kuri B. Ibisubizo biba bitandukanye hariya, ariko icyo kuri mba nashyizeho kureri y'umutuku. Tuva twajya ku kindi kibazo cya 52 kigira kiti ku mateme hagati y'ibinyabiziga bifite ibimenyetso byerekana umuvuduko hagomba kuba nibura. Aha igisubizo ni metero 7. Metero 10 sera ni ikirira. Ku mateme hagati y'ibinyabiziga bifite ibimenyetso byerekana umuvuduko hagomba kuba nibura. Metero 7 ni metero 10. Hano ni igisubizo ni kira cya metero 10 ni metero 10 ntabwo ari metero 7 ni metero 10. Ku hagati y'amakamyo n'andi, hagati y'ikamyo n'indi ziba zitwara ibintu birengeje tone 5 bashyiraho imivuduko n'utwapa twerekana umuvuduko ibinyabiziga bigenderaho bikomeka inyuma y'amakamyo. Rero iyo biri kugenda mu muhanda bikaba bigeze ahantu hari iteme cyangwa se hari ikiraro, ntabwo byambukira rimwe ibyo binyabiziga nubwo byaba byari byegeranye, hagati ya kimwe n'ikindi ugomba gusigamo intera metero 10. Nizere ko cyumvikanye neza ku kibazo cya 52. Igisubizo ni C kuri metero 10 nubwo gifitemo kureri yo umukara. Igisubizo ni C kubera ko bivuze kuvuga ngo imwe igomba kwambuka indi ivuye kuri icyo kiraro ziturira ikiraro icyarimwe kubera uburemere bw'ayo makamyo bakabasha kuba bakwangiza ikiraro. Hagati y'ayo makamyo rero, hagati y'imodoka n'indi kuri ibinyabiziga bifite ibimenyetso byerekana umuvuduko hagomba kuba nibura intera ya metero 10, bishatse kuvuga ngo nta n'ikiraro kirengeje metero 10 kugira ngo kigire ikiraro. Ndavuga ikiraro cy'ibiti, apana ikiraro ibindi biraro by'ibyuma cyangwa se amabeto. Ni ikiraro cy'ibiti cyo kitarenza metero 10 urebye kugira ngo bibe mu binyuraho imodoka cyane cyane kugira ngo bibe bikomeye. Twagiye ku kindi kibazo cya 53. 53 kigira kiti amatara kamenabihu amwe yo hasi cyane ashobora gusimbura amatara akurikira.
matara kamena bihu kwashobora gusimbura matara kurikira matara kamena bihu modoka zose ntago zigira kamena bihu iziyagira na abara cyasa butari bayanazi udutara duto twa turi hasi cyane tutamurika mu maso h'umuntu tutagira icyo twangiza mu maso hibindi binyabiziga ari modoka ziba ziyafite ucana moteri gahita nayo nato twaka utwo dutara twa kamena bihu hanyuma hari n'abatwita spotlight nyine hakaba n'imodoka noneho ucana moteri cyangwa se watsa moteri ntitwake bikaba ngombwa ko hari indi buto uza gukoraho biterwa n'uko baba barabyesitayeho icyo gihe none ikibazo cya 53 bari kutubwira ngo amatara kamena bihu ashobora gusimbura amatara akurikira amatara kamena bihu ashobora gusimbura amatara akurikira a iravuga amatara ndanga b amatara yo gusubira inyuma c nicyo gisubizo cy'ukuri ni amatara yo kubisikana ariyo magufi n'amatara y'urugendo ariyo maremare bivuge ngo amatara kamena bihu imodoka yawe bashobora kwishyiraho amatara kamena bihu ntibashyireho amagufi n'amaremare amagufi niyo yo kubisikana amaremare niyo y'urugendo noneho iyanjye bakayiha aya ngaya yo kubisikana n'ay'urugendo ntibayihe kamena bihu bizakora kimwe rero bizakora kimwe hari noneho n'indi yaba ibifite byose nicyo barimo batubwira cy'ingenzi ni uko twumvaga ngo amatara kamena bihu ashobora gusimbura ayahe ayo kubisikana n'ayo urugendo ayo kubisikana mu yindi nyito niyo magufiya ayo urugendo niyo maremare twagiye ku kindi kibazo cya 54 kigira kiti birabujijwe gukinagiza amatungo nko kwirukankisha wenda cyangwa inyamaswa ugeze ahakurikira gukinagiza abatumva gukinagiza wenda tuvuge nko kwirukankisha muri make kuko amatungo cyangwa inyamaswa zemerewe kugendeshwa mu nzira nyabagendwa iyo zishorewe n'abantu barengeje imyaka 12 ok birabujijwe gukinagiza amatungo cyangwa inyamaswa ugeze ahakurikira a mu nzira nyabagendwa b mu nsisiro nta gisubizo birabujijwe gukinagiza amatungo cyangwa inyamaswa ugeze aho abantu baturiye aho abantu baturiye mu nzira nyabagendwa cyangwa se umuhanda bahita mu nsisiro abantu baturiye umuhanda niho bita munsi siro haba hari movementi z'abantu rero ntago uhihutisha ayo matungo uyahanyije cyangwa se inyamaswa ibintu nk'ibyo inyamaswa ni nk'amafarashi amashivare ibintu nk'ibyo ya twagiye ku kibazo cya 55 imyaka fatizo ku bayobozi b'inyamaswa kugira ngo nyobore inyamaswa bayobozi b'inyamaswa ko turebe inyamaswa ni nk'izihe baba barimo batubwira ya dorure urugero rw'inyamaswa batubwiraga imyaka fatizo ku bayobozi b'inyamaswa turabona abantu bicaye inyuma hazira inyamaswa zikurura ikinyabiziga bicayeho abantu bagomba kubiyobora mu nzira nyabagendwa imyaka mike baba bafite nibyo bagiye kutwereka imyaka fatizo ku bayobozi b'inyamaswa ubundi ni 14 ya twari ku kibazo cya 55 kivuga ngo imyaka fatizo ku bayobozi b'inyamaswa gisubizo ni 14 kuba watangira kugendera ku nyamaswa ni imyaka fatizo mike waba ufite ni 14 kuzamura twagiye ku kibazo kigiye cya 56 kigira ngo mu bitegekwa n'umukozi ubifitiye ububasha ukoko kuzamuye gutegeka ibi bikurikira twibuke nka cya gihe polisi ziba ziri muri feruje zirimo zifasha abayobozi b'ibinyabiziga gutambuka feruje zishobora kuba zagize ikibazo zitarimo zikora zishobora kuba zihari ya amaboko rero y'umukozi ufite ububasha uko yagenza aribyo bari byo yo kutwereka ububasha bafite ya gutunze ukuboko ibyo barimo batubwira ngo mu bitegekwa n'umukozi ufite ububasha ukuboko kuzamuye gutegeka ibi bikurikira kuzamuye no gutambike no gutambitse biba bitandukanye
atubwiye ngo ukuboko kuzamuye gutegeka ibi bikurikira: a, abaturuka imbere ye nibo bahagarara; b, abagenzi bose bagomba guhagarara uretse bageze mu masangano. Isizo ni b, yazamuye ukuboko bakubwiye ngo stop, hagarara, uretse bageze mu ihuriro ry'imihanda, niho bita mu masangano. Good, twagiye ku kindi kibazo kigira kiti: ikibazo cya 57. Amatara kamenabihu ashobora gusimbura amatara akurikira. Ya, hari b, amatara ndanga; b, amatara yo gusubira inyuma; c, amatara yo kubisika n'amatara y'urugendo. Hanuva inahari twakibonye. Ndumva cyacyumvikana. Gisoni se, amatara kamenabihu, dutara two hasi cyane, twesitaye hasi cyane, tutabangamira abandi, twashobora gusimbura amatara yo kubisikana n'amatara y'urugendo. Twagiye ku kindi kibazo cya 58 kigira kiti: ijambo inzira y'ibinyabiziga rivuga ibice by a, ibice by'inzira nyabagendwa; b, imihanda yo mu mujyi; c, n'umuhara n'inzira ziwukikije. Kuko ari inzira z'ibinyabiziga, ibinyabiziga binyura mu muhanda, kandi umuhanda ufite utuyira tuba tuwukikije twagenewe twebwe abanyamaguru. Ubwo umuhanda n'inzira ziwukikije. Tugiye ku kibazo cya 59. Turi ku bibazo biryoshye cyane, mu bitega amatwi cyane. Ibitegekwa n'abakozi babifitiye ububasha: a, binganya agaciro n'ibindi bimenyetso; b, birusha agaciro ibindi bimenyetso. Igisubizo twacyumvise ko birusha agaciro ibindi bimenyetso. Ibitegekwa n'abakozi babifitiye ububasha, urugero abapolisi mu muhanda. Ariko abakozi bafite ububasha ni benshi cyane mu nzego baba barimo, mu nzego baba baje gukoramo. Ubwo rero rwose icyo bagutegetse ari wowe baje basanga, ibyo bagutegeka birusha kandi agaciro ibindi byose ufite. Twebwe ko tukiri mu nzira nyabagendwa, tugiye kwibuka ngo mu muhanda bimeze bite. Polisi iguhagaritse, ishobora kuba iri mu muhanda ikaguhagarika, ntabwo uzanga guhagarara ngo uvuge ngo nsanzwe menyere guhagarara kuko ari feruje zimpagaritse. So rero ibyo azagutegeka byose birusha agaciro ibindi byose usanga uzi. Kaye nguko. Twagiye ku kindi kibazo cya 60 kigira kiti: ibimenyetso bimurika byerekana uburyo bwo kugendera mu nzira mu muhanda bishyirwa iburyo hakurikizwa iki? Ya, kuko tugendera iburyo niko icyo bishatse kuvuga. Ibimenyetso bimurika byerekana uburyo bwo kugendera mu muhanda bishyirwa iburyo hakurikijwe iki? Azira za traffic light cyangwa se za feruje muri make. Ibisubizo ngibiriya byose kuri ku kibazo cya 60. Igisubizo ni se, icyerekezo bishyirwa iburyo hakurikijwe icyerekezo abagenzi bireba baganamo. Ntabwo bishyirwa, ntabwo bakurikiza imiterere y'umuhanda, ntabwo bakurikiza uburyo umuhanda wubatswe. No, igisubizo ni b, ni ba bene se, bishyirwa iburyo nk'uko tugendera iburyo hakurikijwe icyerekezo abagenzi bireba baganamo. Twagiye ku kindi kibazo, ariko nko kuri kiriya kibazo, ibihugu bigendera ibumoso, urumva ko icyo basubiza byashyirwa ibumoso hakurikijwe icyerekezo abagenzi bireba baganamo muri make. Ariko kuko baba bagendera ibumoso, ariko nguko uko tugisubije hano muri rusange. Tugiye ku kibazo cya 61. Iyo ubugari bw'inzira nyabagendwa igendwamo n'ibinyabiziga budahagije kugira ngo bibisikane nta nkomyi, hakorwa iki? Iyo ubugari bw'inzira nyabagendwa, tubanje ubugari nyaboneka ntimumba zisosi. Abumva ubugari muri titre ntimumba zisosi. Iyo ubugari bw'inzira nyabagendwa igendwamo n'ibinyabiziga budahagije kugira ngo bibisikane nta nkomyi cyangwa se nta kibazo, hakorwa iki? Iyo umuhanda wabanye mutoya muri kumutwaye mu muhanda kandi tujye kubisikana, hakorwa iki? Ikindi gisubizo ni a, abagenzi bategetswe koroherana kugira ngo batambuke, kandi abagenzi mugira ngo ni abanyamaguru nyine, ni abagendesha ibyo binyabiziga mu nzira nyabagendwa.
Kirumvikanye? Ndabashimiye cyane mwamfuramwe.